Ibyiza kuri mwe mwakoze subscribe kwa Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda je skizo mipanga icyo gire mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi nyuma ya Rwanda Day twashoje neza cyane aha ngaha turimo turatembera gake gake i Washington DC ngira ngo murabibona mu mashusho rwose ndimo ndagenda ngana ahantu ngiye kujya kwitembereramo gake ariko nanone ndagerageza gukora ibishoboka byose ngo mbereke ubwiza bw'ahantu twibereye cyangwa se ubwiza bw'ahantu twakoreye Rwanda Day. Aha ndimo ndagenda ngana ndashaka gukora ibishoboka byose abantu bize geography ariko bayigishijwe n'abarimu batabasobanuye neza yuko Ocean Pacific ikora no kuri Washington DC nagira ngo mbibereke iyo ni Ocean Pacific. Ai dat cu ara jenze mnaba anume, cu ambuți inyanya, inyanja nyinshi mnaba anume. Oh, khabyara. Ari kinaba jenze, cum fute cu te-i